wakoze kiriya ahandi biri za rusizi numva ngo nabone uko oya oho mpamagare mpamagare umukobwa abamahano barikoze byaba ramahano nkuko no muri gakenge byahabaye kubera karakarere kose oya oya nuko wa rusizi yaje kubwira mwiganira inkuru nk'abantu mwajyanyeyo n'ubwo ati mudukureze nawe ahageze iyi nkuru ni y'umusaza wo muri gakenke ahantu tutarabasha kwa rokitinga neza umudugudu n'akagari ariko ni umusaza waburanishirijwe mu ruhame kubera umukobwa we yari yaramumenesheje amwirukanye umukazana we murambabarira ariko uyu mukazana w'icyo bapfa ngo nuko ngo muzehe yashakaga kujya gukazanura umukazana akabyanga umusaza yirukanye umukazana we n'umuhungu waramufungisha ngo asigare ku rugo kugira ngo asigare mu mukobwa mubiri wambo hanyuma umukazana mubiri bambo none baburanishije mu ruhame banza bumve mu rubanza meye niwe ari umucamanza yego maze murebe ngwino wowe ngwino hano aha hari benshi ariko harya ngo uyu ngura mushinje ki uyu uyu musaza okay uyu uramushinje ki uyu ngwe hari inyandiko hano yanditse buratse gato buratse uriya uriya nawe nuko uriya nawe nuko uriya okay niba uriya wa amwemera ashaka ntago uwavuze ninde ushaka nde jya unyambarira amazina nyambarira amazina ndarukiye ngwino reka duhe uwa kabiri uwe mukobwa ngwino arakwangiye arabyanze uyu mudamu wipfutse ibitambaro n'ubuhe yego undi ntacyo reka duhe abashaka oya duhe abantu wowe wishake duhe abaturanyi uyu musaza yahohoteye umwana we dusanga ikibazo ari icy'uwo musaza uriya mubyeyi ntabwo muzi neza ngenzi iby'uwo musaza kubera ko yahohotewe hariya ubukwe bwe narabutashye ibyabayemo byose ndabizi kugezana n'iyi saha ariko nakubwiza ukuri ko uyu musaza uyu ni marume ubukwe bwabaye ni njyari uburimo ariko uyu musaza amakosa yose nta na rimwe agira mikuri unamubwiza ukuri akakwita umugome uyu musaza yahereye nijoro twazanye umugeni uyu mukobwa yazanye inka atangira kuyiba tugiye kubyama nijoro kuyiba nijoro uyu marume ndyamye mu nzu ujye kureba uyu mukobwa twamuzanye inka ni igisambo cyane do oke we buretse batatu bane uwo yiba ni inka aha uriya ego cyo muziho ngewe ntabwo nkiyihangana n'ubuturanyi yego iriya ntabwo abaturanyi yego rwose ariko nagiye kumva ngo yafungisha umuhungu we aje guhungira umuhungu we asasenyera umukazana we ah asenyera umukazana we ashaka kumwirukana ashaka kumwirukana noneho abaturage babijamo
akabasuzugura ngo ntacyo bavuze ngo ni ibicucu bitera arabasuzugura kandi batuka n'umuntu yagiye ku mukazana aramutuka agenda atari kuvuga aratuka mukecu haguruka mukecu bamuzanye uwo munsi umugeni yagendaga mu rugo akaryama agasinzira ariko ibintu yakoze igitangaza kidashimishije mu buzima busanzwe yitwara ate ko bavuze ngo aratukana nibyo aratukana aratukana n'ubu yakigera no mubwira twese akaduhingana ati mwambwiye kuguza agasimuka rekeraho yasashimwe abayobozi baramwigisha akabatera n'ubushize bavuye mu nteko ya hano n'ubundi yari ari gutuka abantu yari arimo atuka abantu aturanye ari kubana atuka abaturanye kandi uriya mukecuru yakivuze nimara gusezerana narasezeranye bukeye bwaho inka bari bampembye barayijyana tubirimo na mokashi na gihembo kiruta kashuka iteza imbere na mokashi hari ibyo wifuza kugeraho ibitoni bikomeye kubitsa niyo nzira ikoroheye ariko biba akarusho iyo hawe ubufasha mokashi yakuzaniye agashya urabitsa ukaniguriza bikaguhesha gutsindira kashi duhurire mu isi nshya yo guteza imbere tuzigamira na moka tubirimo na moka tubirimo na mokash bitu nigurize na mokash maze uhabwe amahirwe yo kwegukana igihembo nyamukuru cy'amafaranga miliyoni eshanu muri tubirimo promo kanda akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri cumi na gatatu winjire muri promo ya mokash tangira wiheshe amahirwe yo gutsindira kash buri cyumweru na buri kwezi amategeko n'amabwiriza birakurikizwa kugira ngo batwihere amakuru banagire uruhare mu gukemura ibibazo n'inteko zigamije ntabwo ari abayobozi bavuze ngo bagiye mu nteko bakemura ibibazo ahubwo twebwe tuba tugiyeyo kugira ngo dufatanye n'abaturage kumva imiterere y'ibibazo tubisesengure dufatire hamwe icyemezo ngira ngo ikibazo cy'uriya mubyeyi mwabonye ko byagaragara ko yajujubije mu kazana we ariko by'umwihariko no mu mudugudu wose yari yarabajujubije ko twageze aho duhagurutsa uriya musaza ukavuga ngo duha abantu nka batanu bamushinjura abura n'umwe n'umwe yatanze ahubwo aramushinja ko ari umunyamutekano muke yajujubije umuryango ndetse binababaza abaturage ukuntu yafungishije umwana we wari ukimara gushaka ikibazo kikaba kiri mu rukiko ariko naho tuvanyemo yuko twakomeza gukurikirana imiterere ya kiriya kibazo cy'uriya mwana bavuga ko yafungishijwe kuko abaturage bifujwe ko cyaza kuburanishirizwa mu ruhame ariko ubona uburyo abaturage bari bababaye ubona ko uriya mubyeyi yakabije kuzengereza abantu by'umwihariko ari kuriya mukazana we ni ikibazo kiremereye kuko yatugannye hano inshuro zirenze eshatu twagiye kugikemura uyu munsi rero ubushize nanone mu nteko y'abaturage iheruka twari twoherejeyo visi meya n'inzego z'umutekano bakiganiraho bakijyaho inama ariko noneho bamugira inama ntiyumva akomeza guteza umutekano muke niyo mpamvu twasubiyeyo rero kugira ngo nibura uriya mu kazana abone ubwisanzure umudendezo kuko aribyo twumva twifuriza abanyarwanda n'abaturage bagakenye by'umwihariko ubwo rero tugiye kugikurikirana mu buryo bwihariye ku buryo twizera ko uriya mubyeyi aragira amahoro n'uriya nawe tuzanye tukomeze tuganire nawe ducukumbure n'ikibazo hanyuma na kiriya yateje umuhungu we yafungishije tuzasaba inzego ko cyaburanishirizwa mu ruhame kugira ngo abaturage batange amakuru kandi nibura imitima iremereye bagaragaje ko bafite iruhuke kuko nacyo cyifuzo baduhaye mu bibazo mwakiriye bagejejeho hari yuko azanura yashizemo ku mubyeyi yavuga ati niyo ntandaro murakoze ngira ngo azahangaha inshuro zirenze eshatu hafi tujya no mu nteko bwa mbere y'abaturage hariya ibijyanye no gukazanura ntabwo bikigeze bigaragazwa ariko bitewe wenda n'uburyo
haba hari inteko y'abantu benshi no kuba kiri mu muryango wabo yashakiyemo ashobora gutinya kwandagaza umusaza mu ruhame rw'abaturage ariko uyu munsi nibwo yabashije twabanje kuganira mu muhezo njye nawe n'undi mubyeyi umwe ukuze kugira ngo yisanzure niho yabashije kugaragaza icyo kibazo ariko nanone iyo ukurikiranye abaturage usanga babakizi ariko muri wa muco nanone abantu bakiziga mu nteko y'abaturage kubera ko bazi ko ari sebukwe akiri mu muryango yagiye yitsinda ntabivuge akavuga ibijyanye no kumutuka no kumwirukankana ku gasozi abaturage babonye ariko icyo ngicyo bagiye agitsinda hakeka wenda ko ari uko abakiri muri uriya muryango yanze ku murakoze cyane abaturage bose bamenya uko biteye akivuga mu muhezo ubwo byari byose twibwira yuko nubwo nta bihamya gifitiwe nubwo akivuga ariko twibwira ko cyakomeza gukurikiranwa ariko twakimenya uyu munsi natwe akibashije kukivuga nkuko mvuze ko namwe yakibabwiye ibyo gukazanura u Rwanda ni inkuru isafa nk'amahano ni irihe nama muha abasaza nk'aba bari gukura uriya muco bagashaka kuwushyira imbere nyakubahwa ngira ngo niba niwe wari n'umuco wo nta nubwo wari umuco mwiza kuko imico mibi ikwiye kuba irandurwa igasimbuzwa n'imyiza icyo ni kimwe icya kabiri ni uko abantu bakwiye kuba banyurwa uriya musaza afite umugore akanyurwa n'umubyeyi bashakanye icya gatatu ni uko iyo ukoze ibintu nka biriya urajya mu kigeragezo cyo gusenyera umwana wawe ariko nawe utiretse ngira ngo nabyo abantu bakwiye kuba babyirinda ikindi cya gatatu ni umusaza ukuze kuba ari umusaza ukuze akwiye kuba aba intangarugero cyangwa inyangamugayo ibyo byose rero tugenda dushishikariza abaturage bacu ko bakwiye kubyirinda ariko n'ubwa mbere mbyumvise mu karere kacu n'ubwa mbere duhuye n'ikibazo nka kiriya urumva rero nk'uko arubivuze ntabwo bikwiye twanabifata nk'amahano rwose ko umubyeyi yajya gusenyera umwana ubu ni meya w'akarere ka Gakenke rero Bwana Nzeyimana Jean Marie Vianney ariko ku murongo wa telefone turi kumwe n'umunyamakuru Bizimana Emmy ukoresha umuyoboro witwa Rwanda Live Today twakesheje aya majwi waramutseho Emmy aramutse neza niko iyi nkuru ni we wari wagiye kuyikavaringa rero yego uyu musaza rero ibyo bimeze bite ngira ngo iyo nkuru nuko hirya no hino bakomeje kugenda bayibona ni nkuru igaragaza umusaza uwo musaza akaba umubyeyi w'umusore uwo musore bikavugwa ko nako nta nubwo ari bivugwa akaba yarashinze urugo akarushingana n'umugore ubwo ni umukazana w'uwo musaza ababizi neza banatashe inama z'ubukwe banakoze inama z'ubukwe bafataga amajambo mu bukwe abayoboraga ubwo bukwe abavuga ko hadashize icyumweru uwo musaza yagiye kuri urwo rugo nyine mu rugo rwo k'umuhungu ubwo ni ku mukazana we agasaba umukazana we ati tugomba kubyarana umuhungu w'imfura umukazana we yabyanga akaba ariho amakimbirane aturuka ati n'ibintu nabahaye ngiye kubibaka bikurikiraho ko bavuga ko n'amasambu yari yaratekesheje uwo muhungu we yahise yamwaka mu bice by'icyaro kumva ngo umusaza yatanze isambu arongera arayibaka biragorana kuba babigaragariza rubanda bati icyo twakora nuko wenda dushobora kuba twanaguha amafaranga ariko umurima tukawugumana amafaranga barayamuha umusaza ubwo n'inka uwo mukobwa yakuye iwabo bivugwa ko bakiri mu cyumweru cy'ubukwe uwo musaza aje kwizitura akayijyana ariko mu mizi amakimbirane akaba ashingiye ku kuba uwo musaza uwo mukazana we yaramwangiye ko amukazanura kugeza aho byakuriye amakimbirane umusaza agafata icyemezo cyo gufungisha umuhungu we ubungubu uri muri gereza kugira ngo abone uko afungiye he afungiye mu karere ka Gakenke ari kuri station niko amakuru dukesha polisi abivuga ahamaze igihe kingana iki bisa naho amaze igihe kirenga ukwezi kumwe kuko ngira ngo nkuko mwabonye irankuru yabereye mu nteko y'abaturage rusange ese hari hehe hari ahari mu karere ka Gakenke mu murenge wa Gakenke batuye ni naho batuye gusa amakuru agezweho nuko uwo musaza yarafashwe n'abajyanwa mu rwego rw'ubugenzacyaha avayo bikaba biteganyijwe ko urubanza rwe ruzabera mu nteko mu baturage hagati rurenze ruriya rwabaye se ruriya
rwabaye barabaturage bagaragaza ko uri umusaza uretse no kuba ajujwe mu kazana we yarafungishije umuhungu we nababuze amahoro kigira inakoreka ubwo birumvikana ku byari byakozwe mbere hari ibindi byagombaga kongera gukorwaho niyo mpamvu yagiye kubazwa arongera aragaruka ariko icyaha ngira ngo mu by'ukuri murabizi ko gihamwa n'ubugenzacyaha cyangwa se n'urukiko akaba ari rwo ruvuga ko ruhamije umuntu icyaha akaba ari byo biraza kuba navuga ko nubwo ntaramenye umunsi neza ariko tuzakomeza kubikurikirana nabyo ariko bazajya abazwa ataha yarabajijwe aragenda bayo ubungubu hari mu rugo amakuru dufite nuko inteko izamutanga mu rugo akaba ari habarizwa abaturage akaba ariho bamufasha guca urubanza none urubanza ruri kubera muri rubanda hagati ubundi se we yitwa nde halo yitwa nde uyu musaza uwo musaza afite izina ry'irihimbano nari kwibuka neza ariko kugira ngo mu myirondoro ye irimo mu muni bamwayibonye neza imyirondoro yose irimo yego noneho urebye mu mashusho rero utwereka harimo inzego ubona zitandukanye harimo meya harimo urabonamo ribu urabonamo polisi iyi ni skandali ikomeye ku buryo yari guhuruza inzego zingana gutyo na daso ndazirebamo ngira ngo uretse no kuba hagaragaramo izo nzego ukomojeho ziganjemo iz'umutekano meya vice meya asoke vice meya fedi icyo ni ikibazo byanagaragaye ko umugore yagaragaje ko cyageze ku rwego rw'intara intara akaba ariyo yanzura ko icyo kibazo bagisangaho kiri kigakemurirwaho kiri yego uyu mukazana samaze igihe kingana icyo atangiye kujujubya kugeza bamumenesheje mu rugo rwe uwo mukazana ngira ngo yatangiye kujujubwa hashize icyumweru kimwe akoze ubukwe kuko agaragaza ko umugabo we ari we muhungu wo musaza umujujubya yacuruzaga amatunda cyangwa se imbuto muri santire ya Gakenke akazinduka mu gitondo agenda uwo musaza nawe akazinduka ajya gukomanga aturamfungurira umukazana akabyanga ubwo kugeza nubwo amubwi ageze ku rwego rwo kugira ngo yibirukane uwo mukazana mu muryango aragenda arahukana nyuma aza kugaruka bivuze ko ibyo bintu birumvikana ko byatangiye na mbere hose kugeza nubwo umuhungu afungishijwe ariko umukazana akaba yafungiwe yafunzwe icyaha bamuhimbiye ni iki we uyu musaza yafungishijwe uriya muhungu we bamukurikiranye ikihe cyaha yamuregaga iki ngira ngo ibyo nari nakomojeho ko isambu yari yaramuhaye yayimwatse batereka tuguha amafaranga basi tuyigure barayiguze bamaze kuyigura nyuma umusaza arabyigarama ati izo nyandiko twandikanwe si izanjye ni impimbano kugeza nubwo izo nyandiko zoherejwe n'ubundi mu nzego zigaragaza ibimenyetso bya gihanga kugira ngo hagaragare koko niba izo nyandiko zarakozwe n'uwo muhungu cyangwa se niba kuko ari uwo musaza wabikoze cyane ko wabonye ko mu nteko abantu benshi banabyemeza bati hari n'abatanga urugero bati umuhungu ajya kugura uyu murima anamugurisha 200,000 ariko nyine ibyo ntabwo byashingirwaho mu magambo ngira ngo mu nkiko ubwo akurikiranyweho impapuro mpimbano yari amaze igihe kingana iki arongoye uyu muhungu uwo muhungu ngira ngo nk'uko twari tubikomojeho ayo makimbirane yatangiye hashize icyumweru kimwe gusa arongoye ariko bagaragaza ko mu kurongora kwe nubwo ntawe uzi itariki yayo nyakuri wenda atayihamye atayize ariko bavuga ko bimaze igihe nubwo bitaragera ku mwaka uriya mukazana ntarabyara rero oya urakoze cyane Bizimana Emmy urakoze cyane yego mudukurikiye kuri BNB FM umwezi kuri 95 n'ibice bitatu kuri FM kuri YouTube ndetse no kuri TuneIn Karege karame ntubonye none amakuru se ngayo rero uyu musaza ni ikingufu rero umusaza wihakana inyandiko yaguze n'umuhungu we umufamiliye uko biri kose iki kigo gipima impapuro mu by'ubuhanga izo sinya no kubanza kumenya bari abantu basanzwe basinya ku buryo kuzihuza n'izindi sinya bizoroha ese murabizi ko umuntu nshobora gusinya nka guha sheke wagera muri banke baraba bagasanga siyo cyangwa sinyatire iri kuri sheke nta nubwo iri kuri yayindi wasinye kuri za mpapuro zifungura account nibyo nshaka kuvuga nyine ati ntabwo yasinye nabi biramutse ari icyaha icyaba kihama ko nakwihakana uwo nasinyiye ariko kubera ko aba yabimbwiye nkambwa ntewe ntubwo nasinye nabi nihuta ongera ugaruke cyangwa kuri banke bakamamagara nkajyayo nkongera nkamusinyira ku ruhande aho bishoboka
gusuzuma ko inyandiko ari impimbano cyangwa atari impimbano ni ikintu kimaze gufata intera ariko abantu abapima natwe dusinya turirengagiza ko hari n'igihe usinya nabi binyuranyije naho gusa ingira ngo icyo kiriya kigo gikora gishobora kureba niba nubwo sinya yabitahuye ariko bakabona harimo ibimenyetso byerekana ko ari kusinya iyo wibeshyeho gato icyo nibaza niba batanga buhamya bemeza ko yagurishije n'ibiki urumva harimo ibintu byinshi umuryango deza warasenyutse kandi bishingiye aho no bikomereye nyine ko papa kugira ngo umuntu agurishe n'umwana we narangiza byihakane ni skandale kuko urumva icyakabiri bo bande ho ryimpapuro n'umuntu wakiriye amafaranga runaka gutrakinga icyo yakoresheje birashoboka niba yaraguzemo inka niba yaraguzemo niba yarahiyemo yaguzemo agapandara ibyo nabyo abantu babikurikirana n'icyo ugenza cyabumara ariko stira amategeko tuyategereza icyo azakora kuko ntabwo necessary maze icyo azakora nicyo cyukuri ahubwo turebe muri societe bimeze bite kugurisha n'umuntu muvi ndimwe bugacyukihakana ariko tageti ukurikije angira hariya tageti yari yuko umusaza agira ngo umuhungu abafunzwe amusigira umugore yagira ngo urugo rubeho nta mugabo urimo none umusaza rutahe no sari cyo uyu musaza tari yakoze ngo abana abagira abana be byaba arabanza ibyo yabahaye byose se arya ngo nokumutekesha yego nyine ibyo yabahaye byose yamuhaye inka aramutekesheje akagaruka kwishyuza se akagura kwishyuza umukazana umwana wawe umwana ibyo niba rejo niba ari wowe nabibwiye niba ari hano nabivuze ahubwo nari ngiye kubikora umwana kumurera kugeza ku myaka ingahe rijo nabikubwiye arugo umubwira ngo nugeza kuri imyaka nange uzangira urutya ariko hari n'ibindi wambwiye nabyo utavuze warambwiye ngo benevolat n'est pas toujours gratuite ego benevolat n'est pas toujours gratuite ariko umukazana kubaha sebukwe nacyo ni ikindi gihembo ntabwo igihembo ari imibonano se yaramwubashye uti yaramwubashye yaramwubaha nyine yari yamutuka se ko atigeze anabivuga se noneho iyo meya nakubwiye ati yaje mu biro byanjye gatatu icyo ntiyigeze akivuga ntiyamubikiye ibanga se si ikindi gihembo se oya ahubwo n'ejo umunyamakuru yamubazaga ati se hariya umukazana hari ubwo yigeze avuga kubyo kuzungura ati nk'umukazana yakomeje kubaha sebukwe ndese yanga kubivuga icyo ni ikindi gihembo ati ariko njyewe na mugenzi wanjye ku ruhande hari ibyo twavuganye iyo ntabwo ari gratuite n'umwana wawe reka nkubwire n'umwana uri hiriya minerivare ntabwo ari gratuite ntabwo uzamwishyuza ayo mafaranga ariko uzamutuma kwa mushiki wawe arwaye agende atagusabye igihembo ibyo si byo bita gratuite reka nibariza mutesi niko mute ndabona karegeye ari kunsubiriza nicyo bita riwadi riwadi nyine riwadi ntabwo ari materiyeri riwadi ntabwo ari materiyeri niko ratamute umukazana z'ubwenge ubundi ibyo byamuteranya na sebukwe nibaje mu bakarege ari muri côté défensif cyane yaya na umwanda ibundi bira byaguteranya na sobukwe ahubwo uriya mukazana niwe w'irwanda koko irwanda bakazana ibisaza bimeze kuri ahubwo kuba yaramwakiriye akamurega mu kinyarwanda yabanje kumurega izo ntugunda ahora ateza mu gitondo umugabo we umugabo ngo ajyana amatunda ku isoko mu gitondo cya kare mu ruturuturu umusaza yakumva umuhungu aciyeho ajyanye amatunda akaza gukomanga icyo agomba kukimuregera hakiri kare ibyo ngibyo ni inkeke bigize icyaha yes ntabwo ibyo ntiyabiregeye ariko umukazana kuko yakomeje kuba uw'i Rwanda yes yabigize amakosa ahubwo abandi n'abandi bamere gutyo rwose urumva ari nayo mpamvu bigezeho umugabo wajya kuri gereza buri uriya mugore yabaye indangare kuko yatumye umugabo we bagera aho bamufunga kandi buriya mu bintu nabonye biteranya abantu mu buryo bukomeye harimo abagore cyangwa amafaranga ndavuga abagabo umugabo aba ari inshuti na mugenzi we bakazapfa umugore kugeza ubwo umwe yica undi ariko si umugore gutya w'amabere w'amaso meza ni hariya gahunda none se iriya gahunda igenda yonyine oya iyo uvuze umugore ushobora guteka ikiganza iri mu ikarito ari ku mugore oke nabyumvise oke ibyo byo amafaranga karyayemo amafaranga abagore komeza umugore ntambara zibera ku isi buryango ni igitsina ninda reka
Francis ibyo bintu bibiri. Oya, Dr. Francis yaravuze ngo mu bintu uzitondera uzitondere ibimenyetso bitatu bicuritse. Francis uhese. Francis uri ya wa Goodrich. Boss wa Scovia. Simbizi ibyo gihe. Wewe ni boss wanyu. Ibimenyetso bitatu bicuritse mu munwa, umunwa, inda, igitsina. Ibyo nibyo ngo bintu biri ku mubiri w'umuntu agomba kwitondera. Ibimenyetso bitatu bicuritse. Umunwa, inda, igitsina. Komeza Scovia. Amafaranga n'abagore ibyo rero mu biteranya kabisa ibyo rero abagabo batari imfura barabirwanira kugeza ubwo umwe yicundi cyane rwose ariko uwimfura oya ni imfura mbi oya nta mfura mbi baho eh kwavuga ngo umukore ibya mfura mbi iyo wabaye imfura uba wabayeyo ntabwo bagenekereza ubundi amategeko ni imfura ubufura kuri ibyo bintu bibiri yo sha ntabwo bigenekerezwa biragoye ubufura kuri ibyo bintu ariko turabafite abantu y'imfura kuri byo eh birashoboka byo nta noneho kugeza naho umwana na se bagenye se nkaho utabayo abapfira gushira birashoboka kuburyo nabana no nti wabura kamemo ntago yari nange ntago daciteka nti wabura ariko bivuga nubwihebe naho utabayo nange se mwigeze mumbaza ntago ari sinangombwa ikomereza yese ngombwa kugeza naho umwana arwanira na se umugore buriya nibwo bigeze no ku rwego rwaho utekereza ko bamujyana kuri gereza bakamufunga umuhoro ariga ntaho byano nose kirima ruzugira ntiyatorotse igihugu kuki ibintu muri kubigira bishyashya ako mazima ko yari yarafite makaburo koko mazima ko yararwaye makaburo nako kubwira ko ari makaburo yabiteye se none se ko abandi abadafite makaburo mazima ko yagiye akora ku bwa makaburo ariko abadafite makaburo ntibigeze bakora kira kintu kwambura umwana umugore gusangira n'umwana aya nuko ni mazima kawa makaburo se muhanuka se ntiyabikoze nubwo w'inkuru zo zihimbye se muhanuka nyine ni Jeanne aya umwana oya rega turabazi kera ariko ntibakibaho nange nzi umusaza rwose wabikoraga yarafite abahungu babiri bombi bararongora noneho umukazana mukuru akajya mumenya buri mwaka ku muganura akamuhinga ubutoya umukazana mutoya abibamba mbera nk'uyu wa gakenya hashize imyaka 5 nihe natarayibona n'agaparisera atakabona wawe ndi wa mbere inka zose Marika aranyandikiye ngo nditworoshye abana bari mu biruhuko mute utiki rero mute utiki ndavuga iki se ko mbona uyu munsi mwakamije kandi impamvu ni ku ngingo y'abagabo mwasanishije ni ikibazo cya ya mari karege yashango dushyire mu ikarito tuyikure ku muntu iyo mpamvu mwasabishije ikintu gihari nuko ubuyobozi bwitabiriye iki kibazo ukabona ko inzego zacyitayeho mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikindi ikibazo kiri hariya nta nubwo bishingiye ku makosa abantu babisuzumye basanga ari icyaha gishobora no guhanwa ariko amategeko icyo agamije nuguhana wananiwe kureka amakosa ye icyakabiri agamije gutuma umuryango ubona ituze haramutse habonetse uburyo umuryango uri bubona ituze hatabayeho kugira uwo bafunga birabara amahire ariko basanze nta bundi buryo buhari hagomba kuboneka uza guhanwa muri ibi byakozwe bakabonamo icyaha ko nabonaga kamodoka ka ribu hariyo bagasanga uwo ribu yatwara byatanga ituze muhira baba aribyo bakoresha ariko si niwambwira ngo inzego z'ubuyobozi zingara zitya abaturage bangana batya baratakamba nta cyabaye ikiriho nuko ubwo ubuyobozi bwagiye mu kibazo turaza kubona igisubizo ariko nanone uyu musaza ntaze kuba agira amaraso mabi y'ikinyogote ku buryo burahariho uzi ko hariho umuntu bashobora kuvuga icyo yakoze akabura umuntu umwe umurengera urabizi ko bibaho arengana se akenshi umuntu n'ubundi ababikora icyo nange ndakemera ariko reka nshyiremo kanya wase gatoya ikibazo urarangiza utinze niko bimeze uyu munsi noneho ugasanga ariko iyo ngingo ubwo ndaba nayibagiye ashobora kuba bunywa amazi birafasha ubwonko ugasanga ashobora kuba afitanyeho utubazo tumwe na tumwe n'abaturage ku buryo kuba n'umurengera bigorana atari uko yaba atari no ku rugo rwego abaturage bamushyizeho igituma narinzanye iyo ngingo yindi niki ndagira ngo abayobozi n'izindi nzego bataza kugenda mu mujyo w'umuhiriro
w'abaturage bavuga n'abambwe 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 nuko ngomeya nawe atubere pirata ravuga ngubwo mubisabye muri benshi na ni mumujyane ni mumujyane ariko atarimo kureba ngo kuki tumujyana nge icyo nashaka kongeraho nuko ibyo bintu birashoboka cyane ariko buriya muri societe kugirana ikibazo n'umuvandimwe kugirana ikibazo n'umwana wawe kugirana ikibazo n'umugore wawe abinyuma baza iruhande kuko barabanza kuvuga ngo ni gute umwana wibyariye ukarera ukamukwera ukagira gute ari we mugirana ikibazo nuwaza wese aho andi yaturuka abanza kureba Yesu sana mufitanye kuko araho kubaza ngo hari kindi mupfa wabupfikise n'umuntu wakurihiye amashuri wakukwerereye waguhaye inka waguhaye donc urumva ibyo rero iyo bigendeye bavuga ati biragaragara ko abantu bari babanye neza barapfiki cyonyine naho ubundi byo umuntu muri karitsi yarigiye rwose abantu bavuga ati ekada uriya yarananiranye yarananiranye ariko se ukananana hagati yawe n'uwo uyibyariye aho niho babigoraniye ese karege karame iki kibazo kiri sosiale cyane ugeranije uburyo iki kibazo baje kugikemura byo biratanga iyihe uburyo baje kugikemura biragaragara ko kirimo imbaraga niba ni uriya mudamu yaragiye ku karere ishure eshatu hanyuma bikagera no ku ntara bikaba byaje mu nteko y'abaturage buriya meya impamvu yigize umucamanza atayowe kw'inkiko zihari waratanga justice sociale nyine justice bivugiwe mu ruhame justice sociale kibazo uburyo gikemutse uburyo abaturage bavuga ntabwo gikemutse ntabwo gikemutse ntabwo gikemutse hazaba urubanza rusanzwe n'uriya musaza ashobora kuba umwere ariko nuriya musaza nawe abonye justice abantu bangana kuri bose nta n'umukuvugira ugucira karuhu none subwo ni justice ni injustice kuri justice sociale iriya niyo gukuriya uriya mudama gahinda yarafite nubwo bikiri mu nkiko n'umugabo akabafunzwe na se uko akabagiye gukurikiranwa uriya mudamu we araruhutse kandi ari akajambo yavuze muriya mugabo ngo imitima ihagaze iraruhutse se yavuze uriya meya ni meya wa nahise ngo nako kajambo ndagakunze nibura abaturage kubera ko ibabwa abatuye wigize baratekanye dutegereze iby'urukiko ruzakora ariko mu baturage abantu batekanye ya ni justice sociale meya atanze ntabwo ari umucamanza azategereza ibizava muri parike n'urukiko ariko mu baturage yatanze justice sociale impagarike imumeko nziza ibyo biri mu nshingano za meya